Joriji Baneti. Mu migani y'Abanyarwanda, umwana utumvise amabwiriza ashobora gusenya urugo atabigambiriye. Uyu ni umugani rero werekana uko ikosa ritoya, iyo ritatekerejweho, rishobora gukurura igihombo gikomeye. Tugiye gusoma inkuru ya Joriji Baneti, umugani wuzuye isomo ku bwenge, ku burere no ku rukundo rw'umubyeyi. Reka twongere twibutse ubumenyi ku migani miremire. Imigani miremire ni bumwe mu buvanganzo bwo muri rubanda twasigiwe n'abakurambere ndetse n'abo twakomotseho. Imyinshi twayiciriwe n'abandi bantu, indi twagiye tuyigira mu mashuri. Imwe muri yo ni imigani y'ibitekerezo, indi ikaba yaragiye igendera ku nkuru zabayeho. Rero hari uturango rero tw'imigani miremire nk'amakabyankuru, aho usanga hari ibintu bitangaje cyane bidashoboka kubaho mu buzima bwa buri munsi. Ahandi kandi ugasangamo inyamaswa nk'impyisi, bakame, yewe n'ibiguruka cyangwa se ibindi bintu bisanzwe bigakora nk'abantu, bikitwara nk'abantu. Ikindi kandi, imigani miremire igira inyigisho. Intego yawo iba ari ugushimisha abawumva ndetse no kurabura no guha inyigisho abana n'abakuru. Ikindi kandi, hari n'imiziro. Hari imiziro ijyana no guca umugani muremure, cyane cyane kuwuca ku manywa. Ngayo nguko rero. Kera habayeho umwana w'ikizeze akitwa George Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuko iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Nuko ariyamirira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe!" Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Nuko amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi atazibuze ga, arashaka, arashaka. Nuko ye aho umugabo abona rumwe, ariko izindi arazibura. Bigeze aho rero nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantunganya ndetse aranankubita. Reka nshirike ubute nzishake ye, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge. Joriji ashinga ku byatsi, aba inkongi y'umuriro ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Yewe erega, Joriji ntiyari ikizeze, ahubwo yari akabije. Nuko rero amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara cyane, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati? Epu yewe, dore enda ajya gutyarisha iyi suka, cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye cyane kuko nyina atamukubise nyine. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza isuka? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nuko nyina aramukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru cyane. Arangije ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu koko, cyono ujya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji rero agenda. Ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Umuhungu muzima aragenda. Ya ngurube rero igira ugutwi kwa Baneti, irakuha. Noneho rero nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bobobobobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira. Noneho ndahebye pe, cyono cyo kwa Veronika gutira inkono yo gutekeramo inyama." Nuko Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze rero gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo, maze agenda ayikurura inyuma ye. Hogi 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 hogi, igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Birumvikana, ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, nibakureke, nibakureke rwose, uri inka mu zindi, nanjye ngo uri inka. Ashwi, nayo niyigejejeho rwose. Nkuye y'amaso, ndagukarabye, sinzasubira kukwakura rwose. Ejo naziruka ku gasozi kubera wowe Joriji." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda." Ntukababazwe nuko nkutuka, mba ngira ngo rega uce akenge nk'abandi bana, mwana wanjye. None rero dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya. Uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufa." Nuko nyina amaze kugenda, Joriji umuhungu w'abandi asigara ku nkono, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota nyinshi cyane, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gasanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurangu uratunguye, ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse rero kunywa divayi, asanga yashiriye hasi, atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Nuko Joriji aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko rero umuhungu w'abandi akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Inkoko rero yarariraga, imwikanze irakokoza. Vaneta yumvishe ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga rero, ayitera bigezo umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi, iracuranguka. Nuko ibyo birarangira. Abonye yishe, arataka cyane ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande?" Nuko Joriji aribwira ati: "Reka njye kuyararira mu kigu cyayo." Ubwo urumva Joriji yari abaye inkokokazi igiye kurarira amagi. Nuko rero Baneti ajya kubunda hejuru y'ayo magi. Nyina rero yarashyize araza: "Joriji, Joriji, uri hehe?" Umwana ati: "Ndi hano mbundikiriye amagi kuko nishe ya nkoko." Nyina arangije ati: "Wishe ya nkoko wayihoye iki?" Undi ati: "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." "Wangije ifu ute?" "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari maze kumena." Nyina aramubwira ati: "Wamennye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheru heru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondogoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko rero nyamugore asohoka arira cyane, ahetse n'amaboko birumvikana. Joriji Baneti rero intiti kabuhariwe, amwoma mu nyuma. Bwari bumaze guhumana, umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Ngahe nguko rero igice cya mbere cya Joriji Baneti. Ubutaha tuzasoma igice cya kabiri, tuze tumenya ngo byarangiye bite. Murakoze cyane rero, ni Umusizi Rutikanga. Wibuke gukanda subscribe, like, cyane cyane share, kugira ngo ubuvanganzo nyarwanda bukomeze bugire ireme. Ngahe nguko rero, nimukomeze mutengamare.